nongeye kunezerwa cyane nejejwe no kubona aka kanya keza ko kugira ngo dufatanye ijambo ry'umunsi hano kuri Pure Gold TV. Pure Gold TV ni TV y'abakristo, ni TV itugezaho ibiganiro by'Imana, cyane cyane twungurana ku ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana niryo rituyobora, niryo ridufasha, ndetse rigereranywa nk'ibyo kurya by'ubugingo, kandi ni itara ry'ibirenge byacu. Ijambo ry'Imana narivugaho byinshi, tutarifite buri munsi kubakunda Imana ntabwo twashobora kubaho. By'ubwanjye ijambo ry'Imana nibyo kurya byanjye by'umunsi, nawe rero ndizera ko ari uko. Niba utashoboye gusoma ijambo ry'umunsi, iri ngiri uyu munsi iragufasha. Tugiye kurebera hamwe ibyerekeranye n'urukundo. Urukundo tugiye kuganiraho ni urukundo dusanga mu Bakorinto ba mbere ibice 13, turahera ku murongo wa 4. Haravuga ngo urukundo rurihangana rukagira neza. Urukundo ntirugira ishyari. Urukundo ntirwirarira. Urukundo ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni. Urukundo ntirushaka ibyarwo. Urukundo ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu. Ufite urukundo ntashobora gutekereza ikibi ku bandi, kuri mugenzi wawe. Ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri. Urukundo rumvuga ruri hano dusoma mu ijambo ry'Imana rubabarira byose, rukizera byose, rukiringira byose, rwihanganira byose. Urukundo ntabwo ruzashira. Urukundo mvuga rw'Imana ntabwo ruzashira. Inkundo nyinshi zibaho, ugakundana n'umuntu igihe kikagira urukundo rugashira, rugashira neza neza, ukibagirwa ko wa muntu mwabaye n'inshuti. Ibyo ndabizi byambayeho, bijya bimbaho, ariko ntibyari bikwiye kuba. Urukundo rw'Imana rero ndimo mvuga hano ni urukundo rudashira, ruhoraho iteka n'iteka. Uru rukundo mvuga rutandukanye n'urukundo twahawe n'ababyeyi bacu, urukundo twahawe n'abadukunze, urukundo twahawe n'aba boyfriend cyangwa aba girlfriends. Iyo ukundanye n'umusore cyangwa n'inkumi kuva muri abana batoya, mugihe rugashira pe, yewe n'umugore n'umugabo babanye rurashira rugasibangana. Ibyo ntabwo ngiye kujya muri detaye, ababizi murabizi. Hariho urukomeza koko, ariko uru rukundo rw'Imana ni urukundo rudashira. Ni urukundo rudashira. Inkundo turazizi, ndimo ndabwira abantu banyumva babizi, babinyuzemo. Ariko urukundo rw'Imana, hano hari inkuru nziza cyane ngira ngo nkubwire. Urukundo Imana igukunda, humura. Niba wagukunze urukundo rwarashize, ariko rw'Imana ntiruzashira. Haleluya. Hari uwo mbwira muri iki gitondo, hari uwo turi kuganira wahuye n'uwamukunze, noneho igihe kikagira urukundo rugashira, cyangwa nawe warakunze igihe kiragira rurashira. Ibyo waba ubizi. Ndumva nganira n'umuntu uzi ahangaha icyo ndi kuvuga, kuko iri jambo ni ijambo ryavuye ku Mana, yari nshyize ku mutima kugira ngo rigufashe umunsi wa none. Wongere wibuke ko Imana igukunda, kandi igukunda urukundo rutazashira, urukundo ruzakubabarira, urukundo ruzakubabarira. Hari umuntu ushobora kuba afite ababyeyi wenda yakoshereje banga kumubabarira, abo rero ni ababyeyi gito. Hari undi mugenzi wawe wenda mwigana wakoshereje yanga kukubabarira, uwo ni mugenzi wawe, nyine mwihorere, komeza urugendo, wowe mubabarire. Ariko hano, haleluya, urukundo rw'Imana ngo ruratubabarira, rukihangana, rutubabarira byose. Urukundo rw'Imana ni rugari, ni rugari ngo ntabwo rugira iherezo. Urukundo rw'Imana idukunda ni rurerure, ntirugiye aho rugarukira. Urukundo rw'Imana ngo rurashinze, rugeze hasi, rurapfumura, rugeze hasi cyane, rushinze imizi, ntabwo rugira aho ruherera. Urukundo rw'Imana ni rwa rundi yatweretse, rutwerekera mu mwana wayo Yesu Kristo. Arambura ibiganza bye, amaboko ye arayarambura ku musaraba, aravuga ati dore uko urukundo mbakunda rungana. Arambura amaboko ye ku musaraba, barayabamba. Urwo rw'urukundo Imana idukunda. Bamutera imisimari yumva,
aravuga ati reba urukundo mbakunda uko rungana. Yarambuye amaboko ye mu biganza byombi bahatera imisimari. Urwo rukundo nuzajya ureba ku musaraba ujye urwibuka uvuga uti dore urukundo Imana inkunda nuko yampaye Yesu Kristo wese umwana w'umwe rukumbi yari afite akamutanga akakubambirwa ku musaraba akarambura amaboko ye ati dore ndagukunda mwana wanjye ndagukunda. Urukundo rungana gutya ndetse dore bamuteye n'imisimari yumva ava amaraso, bamutera icumu mu rubavu yumva ava amazi n'amaraso. Ku birenge nuko yarababajwe ku bwawe. Ese ninde wundi wakubabarizwa ku bwawe wagupfira? Ninde wagukunda akagira wagupfira? Mubo mukunda uyu munsi wa none hari umuntu ugukunda cyane. Nanjye mfite inshuti, mfite abantu bankunda, ariko nta muntu wankunda rugera aho Yesu Kristo yankunze, aho Imana data wa twese inkunda ntawe ndabona. Hari agatotsi gashobora kuzamo umuntu akakurakarira, wamusaba n'imbabazi wenda agatinda kukubabarira cyangwa ntibibeho. Ariko ufite Yesu arababarira. Nagize inshuti nyinshi cyane, hariho rwose abantu najyaga nkoshereza nkavuga ntimumbabarire hano nakosheje, ako kanya bakambabarira. Kuki? Kuko bafite Yesu, bafite urwo rukundo, bafite urukundo rw'Imana, basa na Yesu, bagerageza gusa na Yesu. Reka duse na Yesu uyu munsi wa none. Reka duse na Yesu nge nawe uzajya duhemukira tujye tumubabarira. Umuntu nihutira kugusaba imbabazi ujye wihutira kumubabarira, ndetse n'ubimenya mubabarire ataragusaba imbabazi. Urwo ni rwo rukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana ntabwo ruzashira. Reka tugire urukundo rutazashira bene data. Reka tugire urukundo ruhoraho. Reka tugire urukundo rwihanganira bya bindi byose. Rwihangana ngo byose ntihagire na kamwe wibuka. Reka twihanganire byose. Aha ni ugusenga. Sinzi niba uri kumva icyo mvuga. Ngiye amagambo yansinze cyane. Ni amagambo nkunze gusoma kenshi, ariko muri iyi minsi yongeye kuntsinda kuko ntabwo mbabarira byose, ntabwo nihanganira byose. Hari utuntu ngenda nibuka nk'umwana w'umuntu nkibuka ni koko akanaka nkibuka nkanakavuga nkaho sinzi. Ndagusabye rero mugenzi wanjye, inshuti yanjye, inshuti y'Imana turi kuganira, reka duse na Yesu, dusengerane, dusabirane. Nanjye uri kuri iki kiganiro mbaganiriza ndi umunyantege nke, ngira intege nke kenshi. Ndi umwana w'umuntu ufite kamere, navukanye kamere, ariko ndi mu nzira yo guhindurwa. Ndi mu nzira yo guhindurwa, ndi mu nzira yo kwiga, ndi mu rugendo rwo gusa na Yesu, ndi gusenga mvuga nti Mana fasha kane kukibuka, fasha nayo kwibuka iki n'iki, ne gusubiza amaso inyuma ngo nibuke ngo umuntu yarampemukiye, ahubwo mfasha nse nawe, mbabarire byose, nihanganire byose. Ayo niyo masengesho mfite umunsi wa none, kandi nawe nicyo ngusengera. Reka dusenge. Mana data, turagushimye kubwira ijambo, turagushimye kwira ijambo rije kudufasha twese, iri jambo rije kutugirira neza. Turagusabye kugira ngo Mwami imbaraga zawe ziboneke, urukundo rwawe ruboneke, utugirire neza kuko uradukunda. Turashaka gusa nawe Yesu, dufashe duse nawe. Urakoze Mwami kugiye kubidufashamo. Ndagushimye ndaguhimbaje, byose mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen, amen. Haleluya. Wafashaga abantu bose uko bagusanze, niwituraga inabi yose wagiriwe. Wafashaga abantu bose uko bagusanze. Ndashaka gusa nawe Mwami, ndashaka gusa nawe Yesu, ndashaka gusa nawe Mwami, ndashaka gusa nawe Yesu, ndashaka gusa nawe Mwami,
uraruta cyane abantu barakwanze mwami wowe ntiwabanga baguteye icumu ubasabira imbabazi ndashaka gusa nawe mwami